Kuwa kabiri ukwezi kwa chumi. Itariki makumyabiri nebziri bibiri makumyabiri na kane. Uyunu muso maganabiri mirongurugwenda ni itanda tuu mwaka. Murikumwe na aposo Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Nzagukorera ibyo umutima wawe wibwira ndetse na biriya biruhije. Igitabo cya mbere cy'ingoma 17 ku murongo wa 19. Uwiteka ibyo bikomeye byose wabikoreye umugaragu wawe kuko umutima wawe wibwira kugira ngo werekane ibyo bikomeye byose. Imana igiye kugukorera ibikomeye byose ndetse na biriya biruhije. Imana igiye kubikorera kugeza igihe umutima wawe uzatangara. Izakora na bya bindi wibwira ibwina bijya wibwira imbere muri wowe na biriya utanatekerezaga ko bizashoboka. Imana yo igiye kubigukorera. Ube maso ukomeze usenge. Iki nicyo gihe cyawe giye kugukorera ibyo umutima wawe wibwira n'ibiruhije. Hari ibintu ubona ukavuga ngo ibisi byanjye ni iby'abariye, ibyo nyine uvuga ngo ni iby'abariye bigiye kuba ibyawe, ibyo uvuga ngo si ibyawe Imana igiye kubizana iwawe. Wowe komera kandi wihangane. Mana ndagushima kugira neza, ndagushima ko ari wewe ukorera imitima yacu ibyo twibwira ndetse nibiruhije kumenya. Urakoze kumikoreye mwene data, umushize mu rundi rwego rukomeye kandi ruhambaye. Ndagushima ko umuzi wamutoranyije uyu akaba ari umugaragu wawe mu izina ryawe Yesu. Amen.